yarabajije ngo ese uracyasambana oya nago nyisambana nago nyisambana gusa narasambanaga ariko ntago ngisambana ubu ngubu urabyumva nayo ni tubyana byo mu rubingo kuba ko muri ana mu rubingo suko ari inturo ahubwo bashaka kukumeneza kuvuga ko mama wanyu agiye kuba byana aryamye mu rubingo cyangwa mu myumva ati niko ibyo niko mbizi barabimbwiraga aya magambo twakuze rero mu buzima busuzuguritse bubi Yes, ni Simbi TV turagarutse nko mubimenyereye umunsi ku munsi tubagezaho amakuru agezweho tubagezaho ubuhamya tubagezaho ubutumwa butandukanye tubagezaho inyigisho mu minsi yashize twabagejejeho ikiganiro n'umuhanzi witwa Safari Isaac yarakunzwe mu myaka nka 15 ishize mu Rwanda yaririmbye mu makorasi cyangwa yahimbye amakorasi atandukanye mwakunze araza kubigarukaho gatoya ariko noneho turashaka kugaruka ku gice cy'ubuhamya bwe Reka tubanze tumubaze amakuru y'iminsi yarashize nk'ibyumweru bibiri tutabonana nawe hanyuma dukomeze n'ikiganiro. Yego murakoze cyane. Ndaho nyine ndashima Imana kandi ndakomeye. Nuko nishimiye rero kuba nicaranye namwe kandi tukaba tugiye kuganira mu by'ukuri ku buhamya ku kiganiro yenda kugira ngo n'abandi bantu benshi barusheho gusobanukirwa ndetse no kumenya. Murakoze cyane. Wabonye ikiganiro twagiranye nawe, ikiganiro wagiranye na Simbi TV, wabonye hanze abantu barabyakiriye gute, wabonye comments ziriho kuri video yawe, wabibonye gute, wabonye abanyarwanda barakwakiriye gute? Okay, uko nabonye abantu benshi bamwe babyakiriye wenda neza baravuga bati abantu bamwe bagiye bashimira bavuga bati warakoze kuvuga ubuhamya bwawe. Bati uko biri kose umuntu avugisha kuvugisha ukuri ni byiza kuba waratanze ubuhamya byaradushimishije abandi ntabwo twari tuzi uko ubuzima bwawe bwakurikiranye abenshi ntitwakubonaga noneho abandi bakaba bati se kwera iki wagiye kwisebya kuriya ngo uvuge ibintu byose ariko nkabona ko burya iyo umuntu uko biri niko nagiye mbivuga nyine niko byagenze bati mu by'ukuri wagombaga guhinduramo ibyiza ukavuga ibyiza oya na mu by'ukuri ntabwo mvuga ibyondemo ahubwo mvuga ubuzima bwanjye bw'ibyambayeho ntabwo ari ibintu nayo wangu kugira ngo mbe mwiza cyane ibyiza ni ukuvuga ubuhamya uko buri ntawe uvuga ngo ni ukuhindura cyangwa se kugira ngo ndebe ko nakugira mwiza cyane imbere y'abantu ibyiza ni ukuvuga uko biri umuntu akabyumva hari n'umuntu wisanga abona abantu benshi bagiye bambwira bati nanjye hari umugabo waje kunshaka arambwira ati ibyo kubayeho ni ibyambayeho nanjye ambwira neza ubuzima bwe ubu twabaye n'inshuti abari Kimironko umupasiteri nawe yatandukanye n'umudamu arambwira neza arambwira ubuzima bwe ubu n'ibyambaye n'inshuti ahubwo muri make ubutumwa bwawe bwakiriwe neza cyane byambaye abantu benshi b'inshuti barimo ku kumwe bati yewe usuko wowe n'ibyago ati ahubwo nibaza kungisha inama ati si ubu noneho nkora iki ati njyewe ngere gute kugira ngo mbashe kwirema mbashe guhagira uko mpagarara murakoze cyane Yes, tukwibutsa gukanda subscribe gutanga ibitekerezo kuri Safari ugira imubaza ibyo ushaka ibitekerezo byawe azabisoma abe yanagusubiza araza gutanga nimero ya telefone amuvugishirizaho kandi subscribe kandi share kandi like ibintu bikomeza kugenda neza reka tujye ku buhamya bwa Safari hari uhamya yatangaga kera mu rusengero ni hambere ahangaha social media na YouTube bitaraza turashaka ko abusubiramo tububike mu buryo bufatika n'abantu bari hanze y'u Rwanda babe bamenya cyangwa bongere kumva Safari ubutumwa bwe cyangwa ubuhamya bwe mbere yuko yinjira mu murimo wo kuririmbira Imana ubuhamya bwa Safari rero ni ubuhe butangirira hehe hari gato yatuganirijeho avuga ukuntu byari bigoye iwabo mu rugo aza kuhita yinjira ku bibazo bye n'umugore we ariko turashaka mu buryo bwimbitse atuganirize atubwire ukuntu byagenze mu buto bwe mbese urebye mu buto bwanjye ngiye nkura mbese menya ubwenge kwa kuntu umwana akura menya ubwenge menya abantu ba mbere turi kumwe nasanze mba kwa nyogokuru ubyara mama bambwire ko mama wanjye yatubyaye mbese yatwaye inda yanjye arangije amashuri atari yarangiza mbese amashuri yisumbuye yageze mu wa gatanu ngira ngo wa segonderi aribwo yatwaye inda noneho yatwara inda yanjye ubwo numva wenda ntiyakomeje kwiga
ahubwo nyine kuko icyo gihe ngo yafashe diplome wenda ari icyo gihe ariyo ubwo ngubwo mbese niyo yafashe ubwo noneho akaza yakora ibyo gusimbura numvaga kuko mu buzima twabayemo ntabwo nigeze mbona mama akora akazi permanent akavuga ngo urumva yari umwarimu kazi ariko yarasimburaga yarasimburaga umwe akabona ikiraka akabona akakibona shyurungi undi akakibona akagugu undi akakibona ahantu runaka byatumaga duhora tugenda buri gihe kandi ubwo urumva ntibyabaga bifashe ko amafaranga niyo yakundaga kuboneka nisanze rero kwa nyogokuru kwa sogokuru ubyara mama wanjye bari bafite n'abandi bana urumva hari ba marume hari wa mama wacu abo ba mama wacu rero urebye bari bahari twarabanaga tukabana aho ngaho kwa nyogokuru nuko ubwo rero kurumva ubuzima ntabwo bwari bworoshye cyane kugira ngo umuntu abeho mu buryo kandi nabona urumva nta kazi babaga bafite nuko weyo nyogokuru akiriho ubwo yabashaga kugenda agahinga ibijumba agahinga imyumbati akaba yabasha kutugaburira gusa ingorane nyinshi zo twahoraga nazo bisa naho zikomeye twahoraga nazo ari uko wenda twakurikiye mama kuko inshuro nyinshi ntabwo abo mu miryango ya mama babyishimiraga ngo babone ngo mbese batwakire babashe kutwumva kuko baba bati mukamuzungu abyara abana mama ngitwa mukamuzungu speciose ariko ndamukunda mama kubera dufashije yaraturuhanye iyo abantu bakumva bavuga bati se wavuga mama wawe ko ndamukunda mama yaradufashije mu buzima niko bimeze twasanze aribwo buzima twisanzemo ubwo rero nyuma y'icyo gihe menye ubwenge nasanze mba kwa nyogokuru ubwo rero nyogokuru nyine yaradufashaga mu buzima busanzwe ariko tugeze aho ngaho tuza gusa naho dutandukana noneho ubwo twabaye hano mu mujyi mama yaracumbitse yakodeshaga najya numva abantu bavuga ngo ku bacuruzi yahitwa kwa bakaregeya twaducumbitse nuko ndibuka ko rimwe na rimwe twabaga twicaye abana baho bakarya imigati nari umwana muto rwose urumva nari ntaragera mu gihe cya garidiyene niba cyagiye umwana batangira garidiyene urumva ni nk'umyaka nk'ine gutya itanu utangira mu iyo myaka ya mbere ya garidiyene iyo umuntu atangira ikiburamwaka niko twakitaga urumva icyo gihe ivuga ko abana babo baryaga imigati bakayisiga mu mapasiparumu hari ahantu twabaga twabaga mu buzu bwa negisi ariko dukodesha twaragendaga abana bahora babataye imigati muri pasiparumu tukagenda tukayitoragura hari igihe basigaga ibyayi by'amata mu gikombe tukagenda nako tukagenda bamwe babisize babinyweye nko mu gitondo nko mu masaha mbiri wenda nko mu masaha yine bagiye kwiga wenda natwe tukagenda tukarya imigati yabaga yasigaye muri pasiparumu ndetse n'icyo cyayi urumva mama ntabwo yari afite ubushobozi bwuzuye bwo kudufasha ngo abashe kudutunga yabaga yagiye twasigaranaga n'abaga wenda n'umuntu yabaga yadusigiye gutyo nyuma yaho turakomeza dukura gutyo n'ubwo buzima noneho ndibuka ko igihe kinini twigeze kuba iri yaza muhondo ariko izarwaye twabanje kwimukira ahantu rwahi ndibuka ko rimwe twabonaga n'umusaza witwa Musayidizi wari umupolisi wasengeraga muri eperi irwahi indi wa yari n'umuririmbyi cyangwa se yari umudiyakoni nuko rimwe nza kugenda mama yagiye nta cyo kurya cyari gihari noneho twari duturanye gutya muryango ariko ntabwo hakingwaga ndagenda nyine ubwo kigenda abashije gufata ku bishyimbo yari yatetse ndamucanirira ndamuhungiriza imbabura yiwe ndakubwira imbabura y'inkwi nyine babyita ko nyegeza inkwi nyegeza umuriro ibishyimbo by'ibirashya fataho dukeya ndarya nafite na mushiki wanjye twabanaga mushiki wanjye mutoya wankurikiraga ubwo noneho mama tubyara turi abana bane dufite umwana nyingeye mukuru n'undi mushiki wanjye wundi nawe ntabwo duje papa na murumuna wanjye wundi uvuka ku mwarabu ahitwa i Rwamagana kwa Yahya Rwamagana hari n'undi murumuna wanjye wundi nawe ufite papa we nawe uvuka imbwa za Gisenyi nta n'umwe duhuje papa ariko nyuma yaho nyine mama nibwo yaje kujya mu rusengero nyine gusenga nuko tukaza tujya no mu rusengero mama nyine akora imirimo y'imana nuko ubwo rero mu by'ukuri nuko byagenze ubwo rero ngarutse inyuma aho ngaho naje gufata ko ibyo bishyimbo byo mu ngabo twa Musayidizi noneho na mushiki wanjye muhaho turangije noneho Musayidizi araza aravuga ngo twamuriye ibishyimbo
aranyirukanka nyine ndirukanka ndabwiye ati rwose mbabarira rwose na ariko mu by'ukuri bwo wenda nuko yarasanze wenda dufite agasorori kariya k'akagemeri gatoye kwa twashyizemo dukeya ntimaze kubihisha ndabona ubwo yose uko yagiye reka dufateho dukeya turye batwereka tutarabona ibiryo byo kurya nuko ubwo rero aranyirukankana nibuka ko nirukanse nkambuka ubwo abona bazarwaha ina hantu hafi mu mwoga za Nyabarongo hariya Nyabarongo irahaca gutyo mu gusa n'ugenda mu bice bya ubwo ni mu bice uciye za hariya za bahita hari uciye hano hasi ugatunguka za rutonde ugakomeza za Nyabyondo hirya hitwa irwaye urumva ni mu bintu aranyirukankana nirukankira mu nkuka aranyirukankana ankubita inkoni zigera kuri enye zitambitse inkoni nini yarafite inkoni ndende cyane nize ntambike mu mugongo eya akubita yanukira ariko nk'uwakubita inka cyangwa nk'uwakuba ashaka kwica ikintu azi nkubita zintambike gutyo mu mugongo kuri igisebe cyarambukiranyaga kikambukira no hirya mu mugongo n'umwana mutoya no hakujya mu mugongo kuburyo yankubise inkoni enye nano ngo nyinkwe inkovu izo nkovu n'umwe mu mugongo zacyarimo ariko icyo gihe ndwari ubuzima bukomeye nta nubwo urebye ntakundi byagombaga kugenda ariko anzamukana nkurura hasi yamfatiye mu nkoko ariho nirimo kwirukanyira mu ruto cyane nahungiye nuko aranzamukana nzamuka nkurura abantu bo ku gasantire aho ngaho zarwa niho baje kumunkiza nuko ubwo ngubwo niho nageze aho ngaho ntangira kuza njya gushaka ubuzima aho ngaho ku gasantire nabona umwana irwaye ndibuka ndi umwana abantu baraje ndibuka ko nigeze no kugenda nize kwabwira ko nigeze kunywa icupa ry'amazi ry'iritiro ndumwana mutoya ndarimo ndarimara abami igiceri cy'atanu none ibiceri cy'atanu nyine hari ibiceri cy'atanu ndagenda none nguramo umugati wa sandwich yari intego nari namweye amazi nyine ku ntego hanyuma nyine nyasangira iyo sandwich nyasangira na mushiki wanjye ubwo urumva natangiye gushaka amafaranga ndi mutoya byagiye binyigisha ubwenge bwinshi ku ruhu buryo byigisha ubwenge nuko bere nyuma y'icyo gihe nanone twakomeje kubaho nyuma y'aho ngaho tuza kuza kuhava ari mu buryo bukomeye urumva ko mama yagiye agendaga akajya gusimbura kuri icyo kigo cya Rwahi ubwo nigaga iki gihe mu mwaka wa kabiri wa primaire nuko njya no mu mwaka wa gatatu mfite imyaka umunani gutyo cyangwa se hagati y'indwi n'umunani gutyo noneho ndagenda tujya aho ngaho Rwahi tuza kuhava yibukaga none tujya hitwa Imuhondo hirya yaho ahitwa Igishyita niho twagiye umugabo araducumbikira twa Faustin mu nzu ye yari tuzi neza aja kuzarongoreramo urumva nta hantu gukodesha twahabiye n'ahitwa kwa Kabarisa ahantu hitwaga habaga abakobwa biswaga bakitegetse naho twarahabaye barabyibuka abantu nungu ubwo rero nyuma yaho nibwo twabayeho noneho mama noneho abura amafaranga ntibazaya bamuhemba ndibuka ko kugira ngo njye nasigarana na mushiki wanjye ariko nahitaga nideburiya nkiyiranje nkagenda nkajya mu gisigati cy'aho ngaho aho ngaho iwabo abantu bari baraducumbikiye nkagenda ngafata ahantu nkareba ahantu hameze mu gisigati mbese ariyo ya ndirimbo yanjye najyaga ndirimbo ivuga ngo najyaga mu gisigati ngacukura umumeri ngakuramo ikijumba tukarisha inyabutongo cyangwa simengeri cyangwa uduhungure iyo mbonye ukomeza ubu bintera guhimbaza ariya hantu rero iyo ni true story ni ubuzima bwose bwaho nuko icyo gihe narigendaga ngacukura ibijumba by'imimeri ijumba ry'umumeri ni ahantu hari ameza akagozi ukagenda ugakurikirana gutya abonamo akagozi ugacukura ukabona ikijumba kiba cyarasigayemo hasi barakuye cyangwa se cyaravunikiyemo none kigasigaramo umugozi wacyo urongera ugasa naho uzamuka none nacukuraga nabibona nkabijyana mu rugo nkashyira mu gasafuriya nkasenya ibikori cyangwa se ibikenyeri none tugacana ibikenyeri nene abantu batazi ibikenyeri nuko tugacana namara gucana ngateka bya bijumba none namara nasoromaga niba nabonaga ibijumba nka bitanu ubwo nawe nganze ikimwe n'icya murumuna wanjye mushiki wanjye yitwa nefite na murumuna wanjye yaravutse ubundi tumaze kuba batatu yagiye mbahigira nkagenda nkabisoroma nkazana noneho tugateka nkasoroma n'utunyabutongo urumva ngo mu mirima mu bisigati habaga harameze iminyabutongo nkagenda nkazisoroma nkaza ngatogosa namara gutogosa
noneho atekana bya bijumba tukabiryo ndetse ndibuka ko igihe kinshi aho ngaho igihe nagendaga nagize kujyana ko kwa munyeshuri noneho nkaza mbasekurira inkajya ko kubavomera noneho aho ngaho hari kwa mwene wabo wabo ngabo nyine hari kwa mukuru wabo ngabo kwa ba Foster ngo twari ducumbitse noneho ku buryo nigeze gukorera imyumbati bampa imyumbati n'abasekuri n'abavomeye noneho bampa imyumbati tuyijyana mu rugo tubura ikintu tuyirisha ngibuka ko iyo imyumbati narasekuraga mu isekuru nanjye gutira isekuru noneho nkagenda ngasekure yafu nkayungurura n'akayungiro narangiza ngakora hari ku bugari ariko aho igihe tutabonaga ikintu cyo kurisha ubwo bugari nyine za nyabutongo zabaga zarumye zazihari twafataga umunyu twafataga imyumbati tugashyiramo amazi twafataga amazi tugashyiramo yafu y'imyumbati tugakoroga urumva ni igikoma cy'imyumbati tugashyiramo ngasaba umunyu tugashyiramo igikoma cy'imyumbati kirawa cyaranaryo usibye ko abantu wende bamenyeye igikoma wenda kindi ariko nafataga ifu y'imyumbati nayunguruye twari ku bugari namara ko ari ku bugari nkabona nta kintu gihari cyo kuburisha nkahita mvuga ngo ngakora isosi ngafata yafu y'imyumbati isosi y'inyabutongo oya isosi y'ubufu bw'imyumbati ifu y'imyumbati nanone kakora isosi nanone nkari ku bugari bw'imyumbati ngakora n'isosi nanone y'imyumbati ifu y'imyumbati nkafata nkakora igikoma cy'imyumbati narangiza ngashyiramo umunyu urumva ni nko kikaba kibaye isosi noneho yafu ya bindi twabiha bugari tukaburisha nanone ya sosi nanone ifu y'imyumbati nanone cyabaga ari igikoma urumva ubugari twaburishaga igikoma cy'imyumbati nanone kandi nanone ari ubugari bw'imyumbati nta sosi yabaga ihari nta nicyo kurisha kindi cyabaga gihari ubuzima nk'ubwo twabayemo igihe kirekire cyane ubwo ngubwo ujya gusoma inyabutongo nkabasha gufata ibyo bijumba by'imimeri nkabasha kugira ngo mbese nka umwe na bumwe noneho nkagenda najya ahantu akaba yenegeye mama nyurandura akamuha amasaka tukaba naratanye tugatekamo impengeri ya masaka twabona nta kintu tutari bisekurimo igikoma tugasekura igikoma impengeri urabona ni amasaka umuntu afata ukayatogosa mbese ukayabiza ukayateka nk'uko uteka ibishyimbo yabaga ari amasaka y'amakoma twasekuyemo tugasekuramo ifu agafu wenda tukagashigishamo igikoma nacyo urumva ntabwo isukari yabaga irimo nta sukari yabaga irimo noneho ubundi twarangiza cyangwa n'igihe twashakaga isuka ntayo yabaga ihari tugashyiramo umunyu mu gikoma kino cy'amasaka cya rutuku tugashyiramo umunyu umunyu ugasimbura isukari kugira ngo nyine wumve impinduka izampengera ugiye kurya twabaga twafashe amasaka tukayatogosa agashya nk'uko bateka ibishyimbo babitogosa bateka ibishyimbo aho nyine ukayarya ahoze ariko biba biryoshye byabaga biryoshye ushaka ka kanyengiti ka kandi ka gasukari kaba kari mu masaka wumva biryoshye ariko kugira ngo ya masaka uyahekenye yose arimo isukari umwe n'igikoma nanone kitagira isukari twakoraga impinduka tugashyiramo umunyu muri cya gikoma tukakirisha za mpengeri urumva nyine kwabaga ari ukugira ngo umuntu aze kubona icyanywesha za mpengeri kugira ngo umuntu ye kuzinywesha amazi tugasekura nyine agakoma none tugashyiramo umunyu bwari ubuzima rero bubayeho gutyo ariko umuntu akumva ni ubuzima bworoshye kubera ko ari byo bintu umuntu yabaga yarabayemo ni ibintu bisanzwe buryo umuntu ari mu bintu arabyakira ukumva ni ubuzima busanzwe ukaryama ugasinzira mama rero twaje kujya ahantu hitwa Imuhundo mama noneho tujyanaga gusenga icyo gihe urumva nubwo mama yagiye abaho muri iyo mibereho bwa mbere yuko tubyara dutangije ba papa ariko mama yageze aho ngaho ajya gusenga ubu ndibuka ko atuye mu buzima bw'atuye ko haraba uriya mukuru wa DPR twagasanze urwimo umuvugizi wa DPR mu Rwanda ndibuka ko mama yateraga ibiraka byo kwigisha abana murumva nakubwiye ko yari yize yateragaho ibiraka byo kwigisha yaracishiriza kubera gutwara inda yanjye nyine yaracishirije yajyaga gukora ibiraka bya gutangaza kuru disitwari niko numvaga byita kujya kwigisha abana ikigoroba abana bo mu bakire nyine akagenda abigisha amasomo ye nimugoroba nyine nuko yagerayo nyine akagenda bamuha wenda nk'uwo muceri tukabona tugahindura umuceri noneho ndibuka ko inkweto ya mbere nize kwambara inkweto zabaga zaravuye muri Suwede ngira ngo zabaga abana bo kwa Sanzu Game baduhaga inkweto
yafite abantu bitwa ba William n'abandi bantu bitwaga ba natwajyaga tujyayo inkweto zizwaga sabo sabo yabaga n'inkweto imeze nk'aho ari comeka ariko iciyeho hejuru gutya ifite igiti hasi ndumva ko arizo zankweto za mbere numva narishyize mu kirenge cyanjye hari rya rugongo ari kera harishize imyaka iyo mvuga kera si ubwo ngubwo mbwira ko nari mfite imyaka wenda mu myaka itanu itandatu irindwi gutyo umunani ntabwo uzi imyaka yawe impamvu rero nkubwira ko ntazi imyaka yanjye neza nyogokuru ubyara mama urumva nyuma yaho sogokuru yari amaze gupfa yari yarapfuye tubana na nyogokuru gusa noneho nyogokuru nza kumubaza ngiye kujya kwiga aza kumbaza imyaka yanjye ndaza nyibaza nyogokuru niwe nabonaga ko mama ntawari uhari nyibajije nyogokuru arambwira ati rero umuntu uzi imyaka yawe ni umukecuru witwa mama Ngeribera twari duturanye ubanza hari mama abyara ashobore kuba ari we ngo wamujyanye kwa muganga mama Ngeribera rumva ibitaro by'abaga ngira ngo ni bya CH gusa icyo gihe mama cyangwa se niwe wamubyaje hari ubwo sinzi ukuntu byari bimeze kuko niwe yandanye ngo niwe ushobora kubuza imyaka yawe ndagenda agiye kubaza mama Ngeribera icyo gihe sanga nawe ntabwo yarahari ngo yararwaye nawe adahari ngo yagiye mu bitaro none bakomeza kumbaza imyaka nigiye mbaza abana bitwa bantamaka twiganaga bantamaka urebye barandutaga ariko imyaka bavuze narebye ndeba abana twicaranaga twagendanaga nakumva imyaka bavuze ngo icyo gihe bavukiye nanjye bari byo mvuga mu ishuri imyaka yanjye nayivuze mu ishuri njye uyivugiye igihe navukiye ubwo wavuze ryari rero navuze ngo navutse igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu kandi ntubizi ntuzi neza ko ari icyo gihe wavukiye ntabwo mbizi navuze icyo nabonaga abo bana twagendanaga bavugaga ko bari bazi ubwenge baravugaga nanjye bariye imyaka mvuga ngo ni nanjye n'undi mvuga ati ubwo bavukiye buriya nanjye kujya guhazwa njya guhazwa nko mu kiriziya nkakurikira abandi bana nabona barambuye ikiganza akaboko bashyize hejuru nanjye akaba ari kwishyira hejuru gutyo kugira ngo ntaza kuza kwibeshya nako kubera ko bavugaga ngo nta mwana w'ikinyendaro ngo urye ukarisitiya mama we na papa we batarasezeranye ntabwo nari nyemerewe ariko nari mvuga bakavuga ngo ukarisitiya ngo ni akantu ngo gatukura ngo kaba karyohereye cyane ariko nzishanga nta nubwo yari ryohereye cyane ariko byamereraga icyari by'ukuntu abana bavuga bati iwanyu mama wanyu yababyaye ntabwo mwemewe mwe muri abana b'inyendaro ntabwo mwemewe kurya kuri ukarisitiya kirazira nkahora numva umubabaro buri gihe ari nayo mpamvu na n'ubu abantu benshi bakunda kubona nkunda gusuhuza abantu gutya nkabasuhuza gusuhuza umuntu nkagira amaboko gutya abantu kwiga ni ibintu bya kera abantu rero bagira ngo ni ibintu nsanga ngo ubungubu nzanye ubungubu ni ibintu buriya byangiyemo mu maraso yanjye kuva kera nakuze ndumva ko ni umuntu w'isuzugurike usuzuguritse nakuze niyumvamo umuntu udafite uruvugiro na ruke numva baravuga ngo turi ibyana by'ibinyendaro abantu b'abantu bo mu makaritsiye bavuga ngo nta nange ngo gukina n'umupira none muri ibyana byo kwa mukamuzungu ibyana byo mu myumbati bavuga ko twavukiye mu myumbati kamwe mu bavuga ko ubwo honyine urabyumva nawe ni ibyana byo mu rubingo kuba ko muri aho mu rubingo se uko ari inturo ahubwo bashaka kukumenesa kuvuga ko mama wanyu agiye kuba byana yaryamye mu rubingo cyangwa mu myumbati niko ibyo niko mbizi barabimbwiraga aya magambo twakuze rero mu buzima busuzuguritse bubi muri karitsiye mu bayi bacu barumva hariya ku gisozi niho twa niho mama yavukaga nuko ubwo rero mu buzima bwanjye nubwo buzima nabayeho ariko nyuma yaho nakubwiye ko nyine ndibuka ko igihe kimwe nanone rimwe mama yigeze kutubwira ngo tujye gusenga ku Gasave ubwo yari ahetse murumuna wanjye noneho mama twambika ubwo abasha kutugurira imipira yonyine nta mipira njye na mushiki wanjye hari imipira yabaga ifite utujotsi tureture arizo bita za burawuni ubu ngubu ariko twebwe twaturiye ngo n'utuniga twaruniga noneho urumva yatugurira imipira y'abantu bakuru ntibuka ko njya gusenga yatugurira imipira y'abantu bakuru noneho turayambara igero igahita ihinduka n'ikabutura nta kabutura wirirwa gushyiramo cyangwa se mayo kuko waba ari muremure ahubwo umeze nk'ikanzu nkambara nkawukunje amaboko nkawukunje ku yandi maboko gutya nkazinga numva tugiye tuhageze noneho mpeka mushiki wanjye mpetse mushiki wanjye rero ubwo ngubwo mama abasha aravuga ati ngaho umwana wanjye usura mushobora ndamushobora kandi mushiki wanjye yandushaga ibiro n'ubu ngubu ni na munini aho igihe nawe nzamuzana akabaganiriza iyo atanga ubuhamya nawe bukomeye ubu ngubu bafite za rero Nyamirambo ubwo ngubwo noneho
icyo gihe ndamuheka twikubita mu mugezi ndasimbuka simbutsa ndusha imbaraga urumva nta nubwo twabaga twanariye simbutse nge aho iyo ntaruke ngwe hakurya ngwe hakurya reka danasimbutse wandusha imbaraga yari mu mugongo wanya namuhetse aragaruka urumva iburemere bwagarutse inyuma bwinshi tugaho twamezwe kubita mu mugezi mwitura hejuru tujya gusenga turira kwabaye ibyondo n'ibijandwa hari igishanga kwabaye ijambo ariko turabyoza nyene turagenda tujya mu rusengero numva ntuto yambere twayambaye dusabye ari mama yabaga bamuhaye aho ngaho yajya kwigisha abana bakamubikweto byashaje tukabyambara urumva njyewe mu byukuri mu buzima bubaho natangiye kwigura inkweto nigurira rugabire rugabire nayo iguze amafaranga zaguraga amafaranga nka 60 ijana gutyo amafaranga 60 utagiye ko hari ibihumbi rugabire oya ni amafaranga 60 igiceri cy'10 cyase nkane gushyiraho igiceri cy'10 yako nazo kuzibona byaga bikomeye nagomba kujya kuvomera abaturage abantu barabizi inshuro nyinshi rero ubumwe bwanjye ni buribure twabaye ahantu ubwo buhamya ndi kuvuga abantu benshi barabuzi kuko abantu benshi banzi ndi umwana ndiho na nubu ngo baracyariho baranzi ndi umwana na nubu rero ibi mba mvuga hari abantu benshi babyibuka kundenza kuko njye ndi kuvuga ibyo nabonaga ndi umwana harimo n'abazi n'ibindi byinshi ubu bariho bashobora kuvuga ati buhamya bw'uri mwana turabuzi ba safari turabuzi ibavuga ni ibintu byonye bya nyabyo noneho ubwo icyo gihe ndakubwiye ukuntu mama yatangiye kuzatujyana gusenga nyuma yaho tuza kujya imuhondo aho ngaho imuhondo tuvuye aho ngaho rwahine aho twagiye tujya imuhondo tugeze imuhondo noneho ubwo ngubwo mama akazajya asenga habwo igihe twafataga ingoma tukavuza njye mama akaririmba agafata igitabo cy'indirimbo urumva yaratangiye kuzajya asenga n'imibereho yari ikomeye yo kutubanaho bwari ubuzima bubi tukaza dukunda yaragiye mu rusengero yahise atangira kubera kumva mbere twasengeraga kwa Save yahise agenda noneho ajya hariya ajya nyine muhondo yari yabonye ikiyaka naho cyo gusimbura cyo kwigisha naho tubaho mu buzima bubi ariko hacyo gihe ndibuka ko urabona iriya torero ry'umuhondo itorero ry'umuhondo rya ADEPR mu by'ukuri abantu baho barabizi n'abapasiteri baho bitwa bakagira neza n'abitwa bakasiyani n'abandi bahabaga nitwe twabyaje iriya torero ry'umuhondo rya ADEPR tukavuza ingoma abantu bakaza bagasenga tugacura wumva ko yampana yo kurimba ndi kugenda nyikomoza ukuntu yagiyeza noneho tugatongera nkavuza ingoma cyane abantu bazi ndi umwana nkavuza ingoma mushiki wanjye akavuza ipendo bamwita Denise n'ubungubu ariho Denise akavuza ipendo ubwo njye nkavuza ingoma mama agafata igitabo cy'indirimbo tukaririmba abantu bakaza bakadushungera ngo kwa mukamuzungu bakaza bangu turabo kwa mungu mwemu turabiki haza kuvamo n'abandi barokore abantu barazaga nta murokore wahabaga muri ADEPR abantu baraza ba ADEPR barahavukira itorero rya muhondo pasiteri kagira neza n'umupasiteri ukomeye n'umuyobozi wa yatorero ariko yazaga gusenga mu rugo bakinywera inzoga n'icyo byose ariko nabitwa bakasiyane ubu n'abapasiteri bakomeye harimo na ADEPR y'umuhondo bazi ko ariko ibyo twatangije aho hantu njye na mama urumva rero wa mugisha urumva kwa kundi Imana yari itangiye kuzajya imbibo mu yambuto itoro ryari yo kuririmba nari ntararirimba yego wayikoresheje gute rero ni ryare kugira ngo n'abantu badukurikiye tunabibutsa gukomeza gutanga ibitekerezo ku buhamya bwa safari no ku kiganiro twagiranye nawe bakomeza gutanga ibitekerezo hano hasi ni ryari watangiye noneho gukora ariya makorasi za wakoze zahitinze reka mbivuge gutyo amakorasi '99 ubundi njye natangiye nanaririmba na mbere ndirimba muri za 92 na gatatu nshyire uturimbo kuri radiyo Radiyo Rwanda nkagira nkakorayo uturirimbo baribuka karimbo kajyaga gahita kuri Radiyo Rwanda no mu kiganiro kera cya Mudakikwa yakundaga guhitishamo rya Jamari Mudakikwa yuko naguhitishamo ku wa gatandatu mu kiganiro cya intambara ikirangira mu kiganiro cya Sita muri za 96 gutya 95 uratsinda ubintwari mugaburi ku rugamba turarwana n'isi tukarwana na Satani dore isi iratwanga yemwe bantu b'Imana kwa ni intambara nziza mu kirisi turi mu isi kuko Satani aduhiga duhimbaraga Yesu duhimbaraga mana turwanirire
kuko kubaho kuri iyi si ndabizi bigomba ubuhanga we duhimbaraga kuko kurwana na satani ndabizi bigomba ubuhanga we duhimbaraga ese mwe mureba murabona iyi sigana he umunyabwenge ninde wamenyaho yerekeza sinayirimba yose ariko benshi babyibuka abantu barayibuka iyo nkora gihita buri gihe ikiganiro cyane gutambuka urumva hari rero niyo hakiza na kino cyorezo cya sida abantu benshi bumvaga bagomba kwiregeza imana kuko abantu benshi barayitinyaga cyane nuko ubwo rero umva mu kiganiro cya mudakikwe ko yihitishagamo buri gihe iyo ndirimbo aturetse muhamarira y'abantu yabaye meshi sinibo zahise muri za 90 zahitinze muri za 94 95 inama rikiranye nyuma yaho rero ukora izindi nyuma yaho nkora izindi z'amakora si muri za 1992 zirimo Yesu ni shuti yanjye sinzamureka yangiriye neza sinzamureka ubu icyo gihe terwaga n'umukobwa witwa Mimi nawe ugiye ko nari ifite timu iririmba umukobwa witwa Mimi ubu ngubu muri France atari muri France ashobora kuba nka Zambia gutyo cyangwa se hari n'abandi witwa Banyesi abantu benshi twaririmbanye baba hanze twaririmbanye na Geraldina hari indi muzadina yagiye atera abana Dina wo muri Baraka nakwiba ba Simoni ba bitwa ba Rabone bacuranga abenshi twagiye turimbana benshi benshi timu yanjye batwaricuranganaga iba hanze ari hanze bavuyemo abaririmbyi bakomeye bakomeye kuko ni abantu bagiye bavamo abantu bagiye bavamo abantu batandukanye muri iki gihugu baba hata Rufonsi bahati umuntu twaririmbanye Uwiteka Imana yanjye waremye isi n'ijuru ibyo ukora byose njye birantangaza iyo na Rufonso yite ba Misago Evode afandi Evode nakubwiye urumva ni abantu nagendaga nimbana n'abantu nyine gutyo yari timu ikomeye harimo rero abateraga ibitero bateramo mu ndirimbo bacuranga tukanikiriza n'abaririmbyi benshi bo mu Rugarama n'abahe yose n'abandi nagiye nkubwira nka bane pobora mu Hoziana n'abandi barimbyi muri za Sharomo muri abarimbyi ba aho muri Agape aho Safa ubwo ndahita ninjira kuri wa muziki wawe noneho twakunze ari nawo usa naho wakomeje ubuhamya bwawe kuko ubuhamya bwawe wawe mu buzima bubi nkuko wabitubwiye birumvikana mu buzima bushaririye urya imyumba tukayirisha igikoma cy'imyumbati ni ikibazo gikomeye cyane muri iki gihe sinzi niba umuntu yabasha kubaho ubwo buzima abantu bumva uburyo buremereye gufata ifu y'imyumbati ugasonga ubugari warangiza ugafata yafu ukayikoramo isosi noneho ukayishyiramo umunyu ukarya ni ibintu bikomeye cyane aya makora atangira kuyakora ariya yahitinze unanyuremo nk'abiri cyangwa atatu duhe uduce hanyuma nze nkubazaho ibibazo ahantu byagiye bituruka icyaguterega gukora izo korasi ya rero icyane gukora amakorasi kiriya gihe urabona twabayeho mu buzima bumwe bukomeye ubwo nyuma yaho haje kubaho nyine igihe cya urumva agace kasa naho ari akambere gasa naho wenda tuza naho tugashoje ubwo sinagezaho nagiye mbaza ahantu iyo ngeza ahantu njye kwikorera amakazi yari za Kacyiru nikoreraga amakazi njye kurangura hahitwa kwa Nkunda Batware abantu barabizi twari dutuye hafi abantu twabaga kwa Karakire aho ngaho hafi aho ngaho kwa Rutaremana niho nari ntuye niho twari dutuye twari ducumbitse noneho ubwo niba abantu baribuka ko nikoreraga amakazi ibintu mvuga ni ibintu bibi bigaragara byabayeho niyo mpamvu ngenda nirwa mvuga ngo ndabije kuko hari abantu banze icyo gihe nijo nirivuga ahubwo se Safa nguciye mu ijambo ntabwo ugeze ugerageza gushakisha papa wawe nibura wowe umenye papa wawe kuko abandi bambwiye ko buri wese nawe ku giti cyafite papa we wowe ntabwo wagize gutyo utireka nshaka papa wanjye nibura menye cyangwa mbe nabaza mama numve aho papa wanjye uwo ari we bwa mbere abantu hari umugabo we yitabye imana bitaga Shadrake ariko abantu nibo bambwiraga ariko nje kubaza mama akambwira ati wowe mwana wanjye ntukajye ahantu hatari amaraso yawe uzagende ujye ati papa wawe ni Bizimana noneho nanjye ubwanjye nkoresha uko nshoboye nkoresha ubushakashatsi nabanze ngiye kuzaja gushaka uwo muntu ndeba ahantu abo noneho nkagenda nshaka muri bene wanjye nkamaze bene wabo babashye wumva bavuga ko babashye ati bene wabo babahangana ndagenda njya kubashaka nkabaza ndetse mu mutwe gutya na gutya muramuzi
bati turamuzi bati ashobora kuba ari na papa kuko yakundanye na yakundanaga na mama wawe mama wawe ari akiri mu ishuri akira byarangiye umumenye byarangiye nyina mbona umusaza witwa Bizimana Pierre ahantu batumbawe na bangu ntabwo ndi papa wanjye ntabwo kwavuga ko ntamuzi neza gaturi ahubwo nuko ntabwo nigeze mbese mpuresiza ngo mbenye ngo papa yaje kunsura kera ndi umwana nta papa wigeze aza kunsura ngo mbone ngo nzaniye umugati nta papa wigeze adusura yaraneraga bayinahabe muri Australia ubyizeye neza ko ari we cyangwa ntabwo byizeye njye mbeho n'imico yanjye niyo mbona bihuje kuko wakunda umuntu ukunda gusetsa ukunda kuganira urumva rero ni byiza niba koko ari we urumva ko nyine papa wanjye ubwo nawe kuko buriya mu mutima we kuyo mu bwane nagiye kumureba ndamubwira ni papa nise witwa gutya na gutya ati nise ni wowe naka ati ninge ahita ambaza ngo none se ngo ni wowe witwa gutya ngo wowe se muri nimvuye ku gisozi mvuye gusha nanje kureba umuntu ndo umwana wa umumama witwa gutya mu kamuzungu special ati se ni wowe witwa Safari urumva ko yese yarasanga nyumva mu bitekerezo wo mumbwira ashidikanya rero buryo umubyeyi w'umuntu niwe umumenye bo bambyaye ni mama wanjye niwe uzi papa neza na papa niwe uzi niba wenda ndi umwana we koko ariko papa wanjye tujya tuganira yagiye mwandikira kuri WhatsApp arandikira nkubwira ati umuhungu wanjye bimeze gute ni ndaho ni sawa ariko nyine kubwo kwirema no kuva mu iyo mibereho ibabaje cyane no byabaye nkawe munezeza ntago urebye byamuciye intege zo kwa yuko mvuko nakwitwa umwana byonze ko umujuje nka mayibo wenda niko byari kumuca intege ariko nageze aho gutunga ndindaho ngira nda kugeraho nagira amahirwe nkajya mu ndege ndindaho ngira amahirwe nkaba nabasha kwigukira cyangwa se nkigurira ikindi kintu nkaba nabasha kwigurira ikibanza batanguriye nkaba nabasha kwigurira imodoka ntarigeze niga mu byukuri byaramushimishije mbasha kurira indege ndagenda njya hanze nkakononura indege ntarigeze igera mu ishuri mu byukuri ntageze mbasha kwiga ntibyaramushimishije ntigeze abasha kundira amashuri cyangwa se ndanga ntunge ndi umwana ariko byonyine kuba nitwa nzi ko hari papa uri ufite izina njya kwandikisha ishuri byo mu bintu by'amarangamuntu no gukora njya kujya gukora ubukwe ahubwo se nzakwandike kuri ndibuka ko namusanzaniye yakoreraga hari mu mujyi yakoreraga muri Orudiri Reef ndavana ise nzandikeho amazina yawe kuri invitation yanjye no kwirangamuntu yanjye nzabitangira mu gutangira kubarura amarangamuntu n'iki nzagushyire kwirangamuntu yanjye nzavuga ko ari we papa aravuga ati yewe nibyo kuko nta kibazo ariko numvaga ko kuko yarafite undi mudamu n'abana numvaga ko nshobora kuzandikaho ngo papa wawe nari kwandikaho Bizimana Pierre akavuga ati se umwenda bagashwana n'umudamu we ariko umudamu we turavugana mama ni mama wanjye ndamukunda ntabwo nigeze mvuga ngo imibereho nagize bayigizemo uruhare kuko niko Imana yashatse kumbaho kandi kubaho kwanjye kwatumye nirema gutuma nirema uwo ndi wo kuri iki gihe mbasha kwitunga ngatunga umuryango wanjye nkabasha kuba ndiho mbese nk'umuntu w'umugabo mu by'ukuri uriho nyine nk'abantu bose uko babaho bisanzwe Yes, dukomeje n'ikiganiro mwibuka gukomeza kuduha ibitekerezo twinjire ku gice noneho k'ibibazo abantu bagiye babaza Safari ku kiganiro dore ko kugirana nawe hari bimwe mwagiyemo mubaza dushaka ko twanyuramo muri makeya akajya abaha ibisubizo mu buryo buhinnye hari uwa mbere wasabye nimero ya Safari sinzi niba wayimuha yitwa izina rye ndaza kurigeraho ndabona ntarimo ndamugeraho ariko sinzi niba watanga nimero yawe Nimero yanjye MTN ni 07 88 57 11 10 nongera subiremo 07 88 57 11 10 iya Tigo ni 07 5 7 5 6 5 6 0 hanyuma hari undi wavuze ngo ni ibijyanye no kubyara yatigo urayibuka 7 5 6 5 6 0 yatigo 07 7 5 7 5 6 0 hari uwavuze ngo ni kuri kese yo kubyara
uyu we witwa twagira Maria Francine we yashimaga uryo nyina makorasi yawe ari meza bayakunze uyu nguye umugenzi we witwa Sherif yari yavuze ko yibaza kubyanya no kubyara kuba nyine nyagasana yaraguhe urubyaro ko bitari bikwiye cyangwa se kugiti cye yumva bitari bikwiye ko we abyita kwiyandarika donc utajya mu bandi bagore niba umugore wawe wa mbere mutandukanye ugahita ufata abandi bose wagiye uvuga bagera mu munani bose hamwe ko bitari bikwiye ko wari kwitonda sinzi icyo wabasubiza aho ngaho okay mu cyukuri koko nagombaga kwitonda ariko mu buzima wenda ntago nabyita gusegura wenda ikibi cyangwa se wenda kubona ko nakoze nabi nababwiye ko mu buzima abo bantu batigeze bazira rimwe ntago abo bantu baziye rimwe cyangwa baziye umunsi umwe ngo bose n'abantu urumva ni imyaka myinshi abo bantu tumva ngo ni ukuva muri mirongo icyo namusubiza abo bantu wumva babayeho duhavuga wenda ngo twabyaranye ni ukuva muri mirongo muri bibiri na gatatu kuva muri bibiri na gatatu kugeza ubu ngubu urumva hashize imyaka urumva kuva 2003 twakoze divorce muri 2003 turi bwo nibwo twatangiye nubwo urugo rwacu nyine satani yaruteye dutangira gushwana kuva muri icyo gihe cya 2003 uvi icyo gihe narindiho narindaho ngaho urumva ni ya myaka myinshi yabayeho yo kuba ntagaruka abantu bose twahurimo nawe namenyana n'umuntu umwe nyuma yaha tukazamba n'undi nyuma y'igihe uvu imyaka irenga 10 n'ingahe urumva harimo undi witwa Serafine Mukamana yaravuze ngo ntabwo arukwiye gutinyuka kuvuga ko uri umukozi w'Imana hejuru ibyo wakoze biteye isoni nicyo wamusubiza kugira ndo umukozi w'Imana impamvu ni umukozi w'Imana rero nuko ibyo mvuga ni ubuhamya bw'ibyanjye nkuko tujya twumva pasteri bari bo avuga ati ngiye nari umupfumu nakoraga ibingi n'ibi nicaga abantu umuntu ashobora kuza akavuga ko yarogaga ko yari umurozi gire impamvu none se umuntu uko ashobora kuza akavuga ati ngewe naricaga nari umurozi narogaga abantu kugeza ubu ngubu akaba ari umupasiteri abwiriza abantu anabasengera ni gute se ngiye kubona avuga ko nabyaye abana n'agakiza yatumye nitwa umukozi w'Imana okay mu by'ukuri abana bavutse mu gihe kitari cyo ariko ubu si igihe cyo kubyara ubu ntabwo ari cyo gihe ubu ngubu nababwiye ko ubu ngubu ndi mu rwana nahinduye nyine ubu buzima nk'ubwo nari ndimo ubu ndimo gukora ibintu byiza birere n'ubuhamya bwabayeho ahubwo abantu benshi bakaba bagira ngo abantu biyumvemo nk'abantu babayeho gutyo cyangwa se abantu bajya bahakana abana ngiye nashaka kubwira abantu bagiye bareka abana babo cyangwa se nk'uko ba data wenda batigeze babasha kutwiyereka turi abana ngiye nabashe kwiyereka abana banjye ndetse nababwiye ko n'abandi bo ku ruhande nagiye nkura abana ku rusengero abantu benshi barabizi ngaturagura umwana ku rusengero nkagenda nkamufasha nkamurira rero urebye ntabwo ari urwego rwo kuvuga gutyo ariko guteganya gukorera imana na sawuri se ntabwo sawuri yavugaga uburyo yabuhaga abantu akabajyana mu nzu y'imbohe ariko sawuri ubu ngubu niwe ariwe pawulo tuvuga pawulo ubutumwa bwa pawulo nibwo tubwiriza nibwo twumva ariko yari umuntu mubi ariko nyuma yaho namubwiye ko naje guhinduka ubu nkaba meze neza afite umudamu tubana narabivuze hari uwitwa Mukarugwiro yaravuze yabajije niba uzafata umugore umwe ukamugira w'isezerano yego nyine navuze ko ari wo ngo tubana nyine hagatangwa nibyo ntinganya gukora n'ubundi nibyo ntinganya gukora muri na minsi noneho tukongera monaki misakire Maria numva ariko bajya babyita ndumva ko ari byo umuntu yakora kandi bikabera byiza abantu tuzatumira abantu ibyiza habeho no gutanga ubuhamya muri iyo mibereho yose n'ibyabaye ibyo mvuga aha ngaha simbasha kubirambura kuko umwanya aba ari mutoya rero abantu batumva ngo uba ngo safari ngo ibyaye wana bageze gutyo hari n'uwaza akambwira ngo ufite umwana wawe ariko sinabya ariko nyine urumva muri iyo myaka cumi n'ingahe yose ishize ndi muri ako muri icyo kibazo hagiye habaho kwa kundi ukaba wazahura n'umuntu gutyo bikaza kuba gutyo nyine ariko ntago mbihakana na nago mbyanze ariko nkagatahumba numva ashaka gukorera Imana kuko n'ubundi ndimo gukora ariko gusa ntabwo aribwo buzima nyirimo ntago mvuga ko noneho ngo nkibikora kugira ngo nkuko witwa ko ndi umukozi w'Imana ntabwo rero ari ubuzima nyirimo abantu batumva ko ari ubuzima nyirimo
batazabitwara nabo kundi ibyarahindutse. Hari uwitwa Nkunda Rwanda yarabajije yaravuze ngo ese impamvu ukunda abagore na maraso wavukiyemo kumwe papa wawe utamuzi mama wawe yarafite abagabo batandukanye. Okay, ntekereza ko bajyavu mwari ibintu bya bishobora kuba biva muri karande. Urumva abantu bo mu miryango yo kwa papa namenye bagira abagore benshi, sibyo? Ahari ntekereza nkavuga ngo bya bindi bajyavu muri karande hari ariko abantu biwacu mu miryango ya papa wo papa namenye nyine nzi ariwe papa wanjye ari nawe uri kwiranga muntu yanjye ari abantu bita papa wanjye bagira amaraso abagira abagore benshi yewe n'abako n'abantu b'igitsina gore baho nabo bakaba gutyo bakagira urebye nuko byagiye amaraso ya natekereza ko navutsemo ashobora ari kubagira nabonye benshi nta ugira umugore umwe nabonye ari kuba gusa sin ubuzima nakwishimira na nashyigikira abantu batazanyumva nabi ngo ukize umukozi y'Imana rwose ibyo bintu nagira ngo mere nk'usa naho mbici intege batumva ko yavonye cyase bwa buzima nabayemo muri icyo gihe nababwiye byo gutandukana n'umugore aribwo nkirimo kugeza ubu ngubu. Uyu konso mukarugiro sinzi niba wavuze mwa Burayi yarabajije ngo ese uracyasambana? Oya, ntabwo ngisambana, ntabwo ngisambana, gusa narasambanaga ariko ntabwo ngisambana ubu ngubu. Imyaka yo kugira ngo niririme ndebe icyo nakora n'umudamu wanjye hanyuma turebe ko twakureba icyo dukora kindi turebe ko twanazamuka tugira nka yego n'ubundi turacuruza ariko ntabwo nyine ubwo n'uyu mudamu uzafata muri bose ariko nubwo nababwiye tubana hagati aho se wajya gufata ubundi kandi hariho mu bantu hari kandi nta kibazo mufitanye kereka wenda ubwo njye ndumva ariko bimeze nzi abantu mbese ubu ngubu turi kumwe ariwe tuzasezerana ko n'ubu nini nawe tubana abo bandi ni abana bagiye bavuka ku ruhande nubwo abantu benshi badakunze kwemera abana bavutse ku ruhande. Hari umuntu watanze comment izina rye ntabwo ndi kubasha kurisoma avuga ko ngo ukuntu ugaragara ntabwo bihwanye n'abana 20 uvuga umaze kugwiza mu kubagore batandukanye. Urebye abana se wangeze ngo ahubwo ni igitangaza abana se 20 nyine abana bariho kandi kuvuga se ko ubwo yashatse kuvuga se ko ukuntu ungana n'ukuntu uteye n'ukuntu urumva abantu bakomeje gutekereza ko ari ikintu cy'igisaza kinini wenda niko mutekerereje. Oya ahubwo nyine ni kwa kundi ni bwa buzima tubamo bw'abantu baba bamenyekanywe n'abantu benshi cyane ugasanga buri muntu wese araza yewe harimo nakubwiye ko n'abantu bavaga mu ntara akaza akavuze nje kugusura iminsi itatu akaza ari nk'umuntu rwose ubona ari umuntu w'umusirimu avuga ati ngiwe ndaje nje kukoza iby'ubuhamya bwawe n'ukuntu batubwiye ubuhamya bwawe batubwira ukuntu wabayeho harimo abantu benshi yahubwo wasanga nahuye n'ibyago nk'urugero rwa Salomo uko wa mugore w'Isheba nagiye hariya muri Etiyopiya bambwira ubuhamya nuko nanini wo kuvuga igihe cya Salomo hari umwamikazi wo muri Etiyopiya wagiyeyo ajya kumubaza ngo uburyo yubaka inyubako ze n'iki byose wasangaga abantu benshi nanjye baza kumbaza ubuzima akaza kumbaza ati ninje kukubaza ubuhamya bwawe n'umudamu wawe byakugendekeye gute ese mu by'ukuri umeze gute ubuhamya bwawe ukibaho barabumbwiye bambwiye ukuntu wabayeho ese ubu ngubu muri ino minsi bambwiye ukuntu wiremye ukagera n'aho uzagiye Dubai ukura indege ukagera gute ugera n'aho ubasha kugera kuri ibyo akaza aje kumbaza nk'urwo ugasanga ahubwo niwe ushatse kumbera yantamamye ugasanga ashatse no guhita abana inshuti yanjye gutyo ugasanga mbese abantu benshi bazaga kunkoraho ikiganiro bambaza ibintu byinshi bambaza n'ubuhamya bambaza ubushakashatsi bambaza ibya business bambaza uko umuntu agenda bashaka ko mbajyana za Dubai nubwo buzima bwagiye butuma bwinshi bw'igihe kirambye bwatumyeho ibintu nk'ibyo ntabwo kubera ko ariko abana bo barahari kubyara se n'abana ni ahubwo se n'abana ni ijana umuntu imwe ntiyababyara ari umugabo wenda n'umugore ntiyababyara ariko umugabo kugeraho aya ngo mudamu nyine tubana mama gisa nashima kubyara abandi bana buriya wenda zongera wenda abandi wenda zongera wenda nk'abandi nka bane wenda ngira nka 24 Safari ari witwa Mushikazi Karagwa
ati ibyo ririmba udafite umwuka wera ibyo ririmba ntibifasha abantu nubundi ukoreye abakwisura nturakira Yesu ngo akubemo ihane ukizwe kuko nutihana uzarimbuka ubwo numwe mu bantu byari byose numukunzi wako byagenda kose kuko yafashe umwanya wo kureba ikiganiro okay uko biri kose ngiye ndagerageza kuvuga wenda kwano gatoya ubuhamya kuvuga uko umuntu yarari abantu benshi bumvaga ukuntu ubwo kuntu nacurangaga nkabwira ninjye gucuranga nk'urebye nk'ibintu byo gucuranga none nk'umubare urebye narabihagaritse narabihagaritse okay mu makwe abantu bashobora kuntumira mu bukwe ari nk'uri dotengenya nk'abaririmbira irimbo nyarwanda bisanzwe ariko kubera ko umubore nahuriragamo n'ingona n'ibyo nababwiraga nashobora kuba nagenda mu gatazan akaba yazana inzoga akaza kuritseke akayigusomesha ariko nabwiye ko muri na misi ko nabihagaritse inzoga warazihagaritse ntushobora gusomaho oya muri na misi nabo ku nzoga ntabwo n'inzoga gusa ikigaragara ni uko nari inyweye ntabwo mukana ko ntayinyweye bo buraniganya gukomeza kuririmba nkari imirimbo zisanzwe zigisha mu buzima niyo ntasubira kuba none umuntu ajya muri korari wenda nkaza nti mbyina numva nari imirimbo zigisha abantu kuba afite ubuhamya ngiye bukomeye nkindi andi bavuga ubuzima bwo mwisi we niko bume nindirimbo abantu bose biyumvamo n'umubare usanga baba bazicuranga n'ahantu hose indirimbo zanjye impamvu abantu benshi bazikunda zibamo ibivuga zivuga ubuzima bwanjye bwite ubuzima bwanjye niyo mpamvu rero rwose kuba ndi umukozi y'Imana nkunda Imana kandi nkunda n'abantu ko kuba nk'ubu ngubu ndashaka ko kuba nazajya nza gusenga ndashaka kuzajya gusengera muri ino minsi nkajya n'umwana w'amatorero kwa Bagitwaza kwa Mazazo bakambera abapasiteri bakanyigisha nasenga Gitwaza ko bavuze ko yagiye mu isanduku akazajya ajya mu kuzimu kuko byamuciye intege se ntabwo byamuciye intege yarakomeje ariko byaravuzwe birasakuza ariko ntabwo tumwemera nk'umushumba mwemera nka potiri wanjye niyo mpamvu rero niyo mpamvu ishuro nyinshi ni uko bimeze ntabwo rero ndi umuntu mubi ntabwo ndi umupagani ahubwo naciye mu buzima bubi nca mu buzima bw'isayo nca mu buzima bw'ibyaha ariko ubu ngubu niyo mpamvu natinyutse kubivuga ni uko nabuhinduye kandi binafashe abandi babiciyemo cyangwa arimo kubicamo kuri ubu ngubu hanyuma reka dusoreze hano nabonye ibitekerezo ari byinshi harimo bamwe bavuga amagambo atari meza ntabwo twemerewe kuyatambutsa hari abagushimira ko ubuhamya bwawe buri touching donc bukora abantu ku mitima hari abavuga ko indirimbo zawe bazikunda hari n'amazina bagiye bavuga urazizi indirimbo zawe nyinshi zitandukanye bagiye bazimenshoninga ariko bakanda gusaba bati ongera ukore reka dushimire abantu bakurikiranye ikiganiro na Safari Isaac Yes. Yari yabitubwiye ko afite indirimbo nshyashya ari gukora reka dushimire abantu bakurikiranye ikiganiro na Safari hanyuma tumuha akanya gatoya ko gusoza agira ikintu abwira wenda abakurikiye ikiganiro cye anagira icyo abizeza mu gihe gito kiri imbere rero ndabashimiye ko mwatwaganiriye kandi mu by'ukuri ubuhamya bwanjye mabona bagishije babyumva kuti kubera iki wagiye kuvuga ibintu bimeze nka kuri ni wowe umuntu abagomba kuvuga ibintu nka biriya kuri televiziyo kugira ngo bibashe gufasha abantu binabagaruriye harimo bamwe bibaho harimo abo byabayeho bibashe kubarema bumva hagati aho ngaho urandi mu kugendamo nuko rero hagati aho icyo navugaga yuko rwose muri ino minsi ndimo gukora neza kandi rwose uwo twazahura nimero zanjye nazibaye nkoreranye bwogo muri gare ku muryango hariya ugeze hariya hejuru hafi ya za international na za volcano ubajije ngo kwa Safari nabahe na nimero zanjye 0788571110 MTN 0725515560 izo ni nimero mushobora kumpamagaraho mukambaza amakuru yanjye yandi mukambaza ubundi buzima mukambaza ubundi buzima ndimo ubunona uwakenera ko tuganira n'ubundi azambwira aze tuganire kandi byiza nibyo biri imbere ndimo gukora byiza ndashaka ko ubuhamya buba bwiza noneho kurenzaho bukazavuga ubutumwa noneho kandi ni ukuri pe mbese nkaba nka Sawuli uko yakuriraga abantu mu nzu y'imbohe uko yicaga abantu uko yigiraga nabi akaza guhinduka Pawulo hagati aho ngaho nanjye amazina yanjye n'ubuzima bwanjye ndumva birimo guhinduka byabaye byiza kurenza niyo mpamvu mbasha kugira imbaraga zo kubivuga Yes tubashimire dukore tubasabe ko mukora like share na comments muhi Safari ibitekerezo azabisoma agire wende icyo yahindura kuko icyo tubereho ni uguhana ibitekerezo gufashanya mu buzima kugira ngo ibintu bikomeze kugenda birushaho kuba byiza mwakoze cyane turabashimiye dushimire na Safari murakoze cyane ndabashimiye kandi mugize neza
Mm.